Ubuki rero mu bisanzwe bugizwe na byinshi birimo amazi, proteine, fibre, ibyongera ingufu, isukari, vitamine B1, vitamine B2, vitamine C hamwe n'izindi. Hanarimo kandi imyunyu ngugu nka calcium, ubutare, zinc, potassium, sodium, phosphore, byose akamaro kabyo rero ukaba byunguka mu gihe ukoresheje ubuki. Reka nkwifuriza muri dukomeje kubana Komvano TV, tubashimire ko mudukurikira. Ubu tuje kubageza uko wakoresha ubuki niba wifuza kugabanya ibiro. Ubuki ni ikiribwa cyangwa se ikinyobwa cy'ingenzi cyane mu buzima bwa buri munsi, bukunge kuri vitamine n'intungamubiri bitandukanye, byose twanagize inkuru yihariye tubirebamo. Ubuki rero ushobora kubwifashisha mu rwego rwo kugabanya ibiro. Ubusanzwe kugira ngo umubiri ukoreshe isukari winjije, hakenerwa imyunyu ngugu na za vitamine kandi nibyo biba bikenewe ahandi mu mubiri, by'umwihariko mu gutwika ibinure no kugabanya igipimo cya cholesterol. Burya rero isukari nubwo ishobora gutuma wongera ibiro, ariko izindi ntungamubiri ntazi kugezaho, ahubwo ituma uzikoresha mu gihe ubuki bwo bukwinjiriza intungamubiri bukanagufasha gutakaza ibiro nk'uko turabigarukaho. Ubuki rero mu bisanzwe bugizwe na byinshi birimo amazi, proteine, fibre, ibyongera ingufu, isukari, vitamine B1, vitamine B2, vitamine B9, vitamine C hamwe n'izindi. Hanarimo kandi imyunyu ngugu nka calcium, ubutare, zinc, potassium, sodium, phosphore hamwe n'ibindi, byose akamaro kabyo rero ukaba ubyunguka mu gihe ukoresheje ubuki. Tuje rero kureba by'umwihariko ukuntu wabwifashisha mu kugira ngo bigufashe gutakaza ibiro. Uburyo bwa mbere ushobora kubwifashisha ukoresheje amazi ashyushye hamwe nabwo nyirizina. Ubusanzwe kubyibuha biterwa n'uko ibinure biba byabaye byinshi mu mubiri, ntubikoresha ahubwo bikibika. Amazi arimo ubuki rero atuma bya binure umubiri ubitwika, bigakoreshwa n'uko ibiro bikagabanuka. Si ibyo gusa, kuko kandi binagabanya igipimo cya cholesterol mbi mu mubiri, ahubwo bikazamura cya cholesterol nziza. Ibi rero bigabanya ibyago byo kurwara indwara zinyuranye z'umutima. Kubikora buri gitondo nta kindi kintu urafata, ugafata ikiyiko cy'ubuki n'ibiyiko bitanu by'amazi ashyushye, ariko ashyushye biringaniye, n'ikintu kigufasha. Ushobora kandi kwifashisha ubuki mu kugabanya ibiro buvanze n'indimu. Ubuki bubonekamo amino acids zigera kuri 22, izi zikaba zigira uruhare mu ikorwa rya proteine, aho zimwe muri zo zihuza n'iziri mu ndimu bikabyara proteine zuzuye. Uru ruvange rero kandi ruba rurimo vitamine C ihagije ifasha mu mikorere y'impyiko no mu gusukura umubiri. Hano ufata ikiyiko cy'ubuki n'igisate cy'indimu ukabivangira mu kirahure cy'amazi y'akazu yaze, ukabifata mu gitondo nta kindi kintu urashyira mu nda buri munsi, bikagufasha by'umwihariko. Ushobora kandi kwifashisha ubuki gusa. Abantu benshi birabagora kumenya ikizabafasha kugira ngo batakaze ibiro, dore ko buri munsi wumva byinshi wakora kandi ukumva wabikorera icyarimwe. Nyamara kandi muri gahunda yose wafata ugiye urenzaho ubuki byagufasha. Nijoro mbere yo kuryama, icyo waba wariye cyose ugafata ikiyiko cy'ubuki ukarenzaho. Ubuki bufasha umwijima gukora, bukihutisha imikorere yawo, bityo ibinure bigatwikwa kandi bikagabanya imisemburo iterwa na stress, dore ko ishobora kugira uruhare mu kwiyongera kw'ibiro. Ubuki rero ushobora kubwifashisha mu kugabanya ibiro, aho wabuvanga n'amazi y'akazu yaze ukabukoresha buvanze n'indimu, cyangwa se ukabukoresha bw'ubwabwo, burafasha ku rwego ruhagije. Tubifurije kugira ubuzima bwiza, tubifurije gupima ibiro mwifuza, kandi tunabifurije gukomeza gukurikira inkuru tubagezaho mu buzima bwa buri munsi. Nawe inkuru wifuza ko twagukorera ku ngingo runaka, utubaze ubicishije munsi y'inkuru umwanya wagenewe gucamo ibitekerezo. Niba utarakora subscribe, ukanda kuri buto y'umutuku byanditseho, kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugereho ku gihe. Turabashimiye.